Yesu ashimwe. Ndagusuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu n'amahoro atanga bigwire mu mutima wawe. Njye ugusuhuza nitwa Nkundamahoro Salomo, mwene so muri Kristo Yesu. Uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana nguhaye ikaze. Nkusaba kuribonera umwanya, kuryitaho no kurihugukira. Rifite umumaro utangaje mu buzima bwacu. Ntitwakura, ntitwagera ku kigero cy'agakiza cya nyacyo, ntitwarushaho kugwiza imbaraga z'ubumana ritagwiriye muri twe. Ibyo byatugwiriyemo rero nibyo bihindura uko twiyumva, uko dutekereza n'uko tubaho. Uribonera umwanya kandi uryiteho, rizazana umusaruro utangaje mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ngusabye rwose kurigira iry'agaciro mu buzima bwawe. Nkunda gutangira mbibabwira na n'ubu nari mbisubiyemo rwose. Ibyo wize, ibyo wahishuriwe, ubisangiza abandi. N'ubu umukristo w'indorerezi, ubu umukristo ugira uruhare mu kwaguka k'ubwami bw'Imana. Ntabwo uyu murimo wo kuvuga ubutumwa bwiza uhariwe njyewe, uhariwe pastori cyangwa undi mwigisha. Twese duhabwa izo nshingano zo gusangiza ibyiringiro byacu, haba hagati yacu ndetse no mu batizera. Muri iyi nyigisho tugiye kuvuga ku nsanganyamatsiko ivuga ngo Kristo Yesu, ibyiringiro by'ubwiza muri njyewe. Iri jambo rirabwirwa abamaze kumwakira, ariko rinahamagara abataramwakira kugira ngo nabo baze bakurweho icyo gitwikirizo gituma ubutumwa bwiza butabarasira. Bumvire ijambo, bumve ko ari bo Imana iri kwinginga kugira ngo nabo bahabwe ubu bwiza, bamburwe ububi bwose baterwa n'icyaha, baterwa no kwiyanduza, hanyuma bambikwe ubwiza bw'Imana bubonerwa muri Kristo Yesu. Ariko twabamaze kumwakira tugenda duhabwa ikuzo, cyangwa se duhabwa ubwiza bwiyongera ubutitsa, tuva mu buntu tujya mu bundi, tuva mu bwiza tujya mu bundi, tuva mu mbaraga tujya mu bundi, mu zindi duhabwa ikuzo rigenda ryiyongera ubutitsa. Ibyo ni mwuka wa Nyagasani ubikora. Muribuka ko uyu mwaka icyo Imana yanshyize ku mutima njyewe ari umwaka wo kurushaho gusa nawe. Tuzarushaho kwiga inyigisho zitwumvisha cyangwa se zidushishikariza cyangwa se zitwereka uburyo twarushaho gusa na Kristo Yesu. Muribuka ijambo ry'Imana riri mu Bakorinto ba kabiri ibice 3 umurongo wa 18 rivuga ko dukwiye kuva mu bwiza tujya mu bundi, duhabwa ubwiza bwa Nyagasani, ubwiza bw'Imana bwiyongera. Imana ibahe umugisha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Bakolosayi. Ijambo ry'Imana riri mu Bakolosayi igice cyaho ni icya mbere umurongo wa 27. Haranditse ngo ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, ari bwo Kristo uri muri mwe, ari byo byiringiro by'ubwiza. Bivuze ngo twebwe Kristo ari muri twebwe. Kuba ari muri twebwe rero hari icyo akwiye guhindura kuko twari turi. Hari abo akwiye kuduhindura bo ku buryo abatakizwa batureba, abataramwakira batureba, bakatubonamo ishusho ye, bakatubonamo imbaraga z'ubumana zahingutse zikagaragara inyuma. Mbese uko nari mbayeho simbe ariko nkibaho, uko natekerezaga simbe ariko nkitekereza. Hakaba hari imbaraga z'ubumana zigaragara rwose, zigenda zigaragara rwose, zahindutse mu mutima wanjye nk'isoko yo kubaho kwanjye. Mbese nkaba mfite ahantu mvomera umwuka wera n'isoko y'imbaraga muri njyewe. Bivuze ngo ubu bwiza rero duhabwa kubwo kwakira Kristo Yesu nabavuga nko mu byiciro bibiri. Uribuka ko Yesu yavuze ngo ubwiza wampaye nibwo nanjye nabahaye, cyangwa se ikuzo wampaye. Bivuze ngo nta kabuza twebwe ubwiza Kristo yavanye mu ijuru bw'ubumana natwe yarabuduhaye twebwe abamwizera. Urabyibuka ayo mahirwe wagiriwe urayazirikana.
ntago ari ibintu byo gutesha agaciro. Uri umuntu w'ingenzi mu maso y'Imana. Twebwe abana bayo turi umutungo wayo. Nabyita nti mbyita umutungo se, mbyita abantu b'agaciro. Nibo Petero yavuze ngo ariko mwebwe ngo muri abantu Imana yaronse. Wumve ayo mahirwe adasanzwe, ngo turi abatambyi mu bwami bw'Imana. Wumve ayo mahirwe, turi ishyanga ryera, abantu babikiwe umunani utabasha kubora, utabasha gucuyuka, utabasha kugajuka. Abo nibo bantu turibo, turaba agaciro. Imana iduhozaho ijisho twebwe abakiranutsi, yaduciye nk'imanzi mu kiganza. Amazina yacu yanditse mu kiganza cyayo, iradupfumbatije. Yesu niko yivugiye ngo intama zanjye ndazizi nazo ziranzi, ngo kandi zumva ijwi ryanjye, ngo iyo nzihamagaye ngo ziranyitaba, ngo kandi ngo mbafite mu kiganza, ngo ntawabasha kubavunura muri njyewe. Mu kiganza cyanjye murarinzwe, murafashwe, ndabakomeje. Turimo kuvuga ibyiringiro by'ubwiza, turimo kuvuga ibyiringiro umutima wacu ukwiriye kwakira by'ubwiza buturuka ku Mana, tugakurwaho kwirabura kose duterwa n'ibigeragezo, kwirabura kose twatewe mu gihe twari turi mu buja bwa Satani, dutwazwa igitugu, tugahabwa ubwiza bw'Imana, tukarabagirana mu maso, imitima yacu ikaba mu bwiza bugenda busimburana. Ubundi bwiza navuga ni ubwiza tuzambikwa ubwo tuzagera mu ijuru. Uribuka ko Kristo Yesu naza hazabaho icyitwa kwambikwa imibiri idapfa. Iyo mibiri idapfa ni nk'umwe Kristo yambaye amajije kuzuka. Imana imaje kumuzura mu bapfuye, yewe tuzaba dusa nawe. Uribuka icyo Yohana yanditse avuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana. Ubu ngubu turi abana b'Imana. Ntabwo yavuze ngo twari turi abana b'Imana, ngo ariko uko tuzasa ntabwo kurerekanwa, ngo ariko icyo tuzi cyo nuko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe. Bivuze ngo Kristo niyerekanwa mu ijuru, ariko natwe arimo kwatura amazina yacu imbere ya Data, nta kabuza tuzasa nawe. Ubu ni ubwiza bundi tuzambikwa. Muvandimwe, ibi wabita ukajya hehe? Mbese bigeranwa n'imodoka nziza? Imodoka uyigura ari nziza, telefone uyigura ari nziza, umwambaro ugura ari mwiza yewe ugezweho, ejo ukabona ibindi bibisimbura. Ariko ubu bwiza nta yindi mode ya kabiri izaba ihari, buzaba ari ubwo bwonyine bwihariye. Niyo mpamvu niba utarakizwa ngo wakire Yesu, urimo gucikanwa, ubuzima bwawe uri kubushyira mu kaga. Yewe kutamumenya ni igihombo, kutamumenya, kutamwizera ni icyaha gikomeye, ni uguhumishwa n'umwanzi. Imana irimo kukuntumaho ikwinginga, iragushaka, iragutegereje. Nawe ibi birakubikiwe, ntawe byagenewe gusa uwizera Yesu umwana w'Imana, akizera icyo yakoreye ku musaraba, akavuga ngo Mana, nanjye ndumva nizeye koko, ndumva mu mutima wanjye mbyizeye ko wowe Yesu uri umwana w'Imana, kandi rwose uri umwami. Imana yarakuzuye mu bapfuye, ukabyatuza akanwa, ukabyizeza umutima. Uwo nguwo urakizwa, wowe urakizwa. Aho ni mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 9. Imana idufashe, Imana idushyigikire. Kristo Yesu ni ibyiringiro by'ubwiza muri njye, ngo abamurebyeho bose bavirwa n'umucyo, ngo mu maso yawe ntihazongera kugaragara ipfunwe na gatoya. Twese tuvirwa n'umucyo, tukagenda mu mucyo utangaje. Uribuka icyo Petero yavuze ngo kera ntimwari ubwoko, ariko none mwahindutse ubwoko, ngo twari turi ahantu kure mu mwijima, ngo nuko Imana idukurayo, Kristo Yesu adukurayo, ngo kubw'amaraso ye ngatwigiza bugufi bw'Imana. Iyo jambo riri mu Befeso. Ariko Petero icyo yavuze yagaragaje yuko Imana yadukuye mu mwijima tukaba mu mucyo witangaza. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe kubw'aya magambo. Nawe wafashe umutima wawe, reka dusenge. Urakoze Imana kutuganiriza ijambo ryerekeranye n'ubwiza duhabwa nyuma yo kukwizera, ko tudakomeza kumera nk'abo twari turibo. Hari ibintu bihinduka abantu bakabibona,
ubwo bwiza bukomeze bugwirire mu mitima yacu. Kristo Yesu ni ibyiringiro by'ubwiza muri njye, kuba ari mu mutima wanjye nizeye ubwiza butangaje bugenda bwiyongeranya uko bwije n'uko bukeye, bikozwe na Mwuka Wera muri njye. Mana ushimwe, ndaguhimbaje, ndaguha icyubahiro, ndavuga imirimo yawe. Ubwo bwiza butangaje bwangezeho, ubwiza butangaje bwageze ku bandi bizera bagenzi banjye, ariko nsengeye n'uyu utarakizwa wumvisha ukumbuye bino bintu. Mana ndakwinginze, agirirwa ubuntu nawe, agirirwa ubuntu nawe, agirirwa ubuntu nawe, umukize, umubature ku mbaraga zose, nawe ahabwa ubu bwiza. Urakoze kubwira ijambo, uhabwa icyubahiro iminsi yose mu izina rya Yesu, amen.